Muri nyanduza. Oya. Uzongera guteta mushiki wawe? Oya, oh, ariko se nawe. Gayi wa. Urongera kunkoraho nawe? Kandi wowe mu kanya turabyumva. Gayi wa mubabare. Uzongera guteta mushiki wawe? Uzongera? Gayi wa. Ikintu gisa gutya, ikintu gisa gutya, ikintu gifite imyaka niyo mu binyejana. Ndamurongora wenda. Ugira ute? Imbwa yawe irongora? Oya, nda. Wa Irongora. mubabare. Tuza. Nyine umva. Tuza wa murezi, uzongera. Oya. Ubundi yazaga kwenda iki? Yazaga kwenda iki? None se Yazaga gukora iki? yaraje gukora Nyine yanditse yambwiye ngo yaranshaka. Ngo nagushutse, ntabwo nagushutse. Ngazanandongora kugufi ari ni. Haleluya! Aha abakristo bavandimwe se ko mwakerewe, abandi se bagiye? Abandi se wagira ngo hari umunsi, sinzi uko byagenze, Niko. abantu baraza. Naho ugiye mu Se pasi, ngo mugo kunyara. Oya, mugo kugira. Kugira iki? Kwitunganya. Haleluya! Amen. Amena. Ngo kwita. Eh, ariko uyu munsi Yaravuze ngo kunyara. mucece. Hasi te. Abandi se baraza ryari? Baraza mu kanya. Haleluya! Amen. Amena. Rero mbere yuko dutangira isengesho, reka tubanze duture. Amen. Banza duture. Duture. Ni agaseke ahubwo si kari kari hafi. Ehe, ese pasite, turatura tutaratangira amasengesho? Wagize ngo se wagize ngo se Ngo tubanze dusenge. Umwuka wera se utajugunyira? Umwuka wera arakajya. Hano hari Imana. Hari Imana. Umwuka wera. Ese pasite, nta nubwo ushaka gutegereza ngo abandi baze duturire rimwe? Twatangiye n'amasengesho, ushaka ko dutura kare, ko dutura kare? Ikintu gihari noneho ariko hano mwaje kugira iki? Baje gusenga. Mwaje gusenga kandi Kwa Kwa pasiteri. Pastor Jackson. Bande? Kwa pasiteri Jackson. Nagize ngo ni kwa nyoko. Ubwo rero ni nayo mpamvu rero mugomba kuhasorera, muramanza. Turasorera. Eh, Ariko hari haleluya, n'imbaraga muceceke. z'Imana. None se pasiteri, urumva twaguha abantu, twatura abangahe? Muratura ndangije. Haranditswe ngo muzabona. Tuzabona iki? Imana. Haleluya! Amen. Mugiye gusoma mu Ntangiriro. Yego. Urumva? Yego. Se pastor, kwagira imbaraga ziri kukurya. Kwa buretse. Pasiteri, iki si ikibaragasa? Si ikibaragasa? Si ikibaragasa? Ave nyine. Ako se reka nyikukire, pasiteri, buretse iki kiba, ehe damana we. Ngo Pasiteri. pasiteri Pasiteri. ngurahure. Pasiteri, buretse, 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 iki nyikukire, iki kibaragasa, nk'ubu abakirisitu bose baje. Wahave nyine, dukomeze ijoro. Uyu ni umudiyakoni aba yakuze. Umuryango ufatishije. Pasiteri Sarago, turi gukorera Imana, twaje gushaka Imana. Tugiye gusoma kwa Izaki. Kwa Isaac. Izaki. Oh, kabiri ibice 5 umurongo. Kwa Isaac cyangwa kwa Ibice Isaac? 2 kwa Izaki. Pasiteri Jackson rero buriya ntabwo nyimwizera. Tugiye gusoma kwa Izaki, uri kumva? Maze nka manyanga. Umurongo wa 12 kugeza kuri 35. 35. Ibice 35. Igice uvuye kwa Nuza hafi kwa Ruzinga. Hafi yo kwa Gashongore. Eh, kwa Nuza kwa Murinda. Ndaje. Amen. Pastor Jackson. Haranditswe ngo uceceke. Amen. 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 Oya, muvuge aleluya. Haleluya. Muvuge amen. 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 Aleluya. Murabizi se? Ntabyo tuzi. Ntabyo tuzi. Eh, ntabyo tuzi. Muzabimenya. Ibiki se? Ibyanditswemo. Yesu, kandi twaje ngo twigishe. Eh, mwaje kwiga? Yego. Mutari mwana tu. Aleluya. Amen. Amen. Ese pasiteri, ko tutitwaje amaturo? Eh, mwitwaje none isabana. Turatura umutima. Turatura umutima. Turatura umutima. Umutima. Agaseke reka. Muno harimo ibiryo by'abana se Turatura nabi umutima. kwa pasiteri Muratura batabura. umutima. Eh, turatura umutima. Karindagira. Umutima se ndawurya. Ngo niduga ngo Eh, tugahange. Twakigendera mwese ubu twaje. Ngo murinde Imana mwirindagira abana. Si Ngo turinde Imana twirindagira. Reka dukomeze ariko. Haleluya. Asa agakobwa se ni akahema. Gusa wamenye ubwenge ejo uzarurarongora. Haleluya. Pastor. Amen. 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 Pastor, uvuze ngo iki? Ibintu byo kurongora numvise nibyo cyangwa mbyumvise nabi? Haranditswe ngo muzabona umuzabibu. Amena. Amen. Nuko ukumva, ariko urasambana sha. Agiye kumuhanurira. Urasambana. Uyu mwana ese mubona? Ah, Pastor, ubu urandebye umuntu w'umusore uri mu Urasambana. gakiza. Ese mbibona? Gihamya kirehe. Ayo mabyo wapfutse.